Nyagasani Yesu n'abane namwe nawe kandi muhorane. amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu asigaho rubanda ajya imuhira, nuko abigishwa be baramwegera baramubaza bati dusobanurire umugani w'urumamfu rwo mu murima. Arabasubiza ati imbuto nziza ni umwana w'umuntu, umurima ni isi, imbuto nziza ni abana b'ingoma, urumamfu ni abana ba Nyakibi, umwanzi warubibye ni Sekibi, isarura n'iherezo ry'isi, abasaruzi ni abamarayika. Nk'uko rero batoranya urumamfu bakarujugunya mu muriro, niko bizagenda mu iherezo ry'isi. Umwana w'umuntu azohereza abamarayika be bavangure mu ngoma ye abateye abandi kugwa mu cyaha bose n'inkozi z'ibibi zose, maze babarohe mu nyenga y'umuriro, aho bazarira kandi bagahekenya amenyo. Ubwo intungane zizabengerana ikuzo mu ngoma ya Se. Ufite amatwi niyumve. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bakristu bavandimwe, Nyagasani Yesu Kristo yiyemeje kutubwira ijambo rye kandi rijyanye n'ibihe turimo. Twabyumvise kuva mu ntangiriro ya misa, tuzirikana uko umuryango wa Isiraheli wagenzaga, none bihuye neza nuko tubayeho, cyane cyane abari muri guma mu rugo. N'utundi turere tutari muri guma mu rugo dufite uko n'ubundi twahuza uko kuzirikana kwacu, cyane cyane ko iki gihe cy'icyorezo tubona ko ari ngombwa cyane kuzirikana kuri iryo hema ry'ibonaniro mu mutima wacu, ariko tukumva no guhuza na musa mushya Nyagasani Yesu Kristo igihe agiye gusa n'uducomeka ku Mana, igihe agiye kudusobanurira cyangwa se kutwumvisha umubano Imana ishaka ko tugirana. N'ubundi igihe Nyagasani Yesu Kristo yitangaho igitambo, abagira ngo uwo mubano wacu n'Imana wiyongere, urusheho kunoga. Na Musa niko yabigenzaga, yagera mu ihema ry'ibonaniro, Abayisiraheli bose ngo iyo mbaga yose bagasohoka, buri wese imbere y'ihema rye atuyemo, kandi ngo bagapfukama igihe Musa ari kuganira n'Uhoraho, bagasingiza Imana. Nuko bitugendekera, nuko dukwiye no kubigenza, cyane cyane muri ibi bihe. Ivanjiri ya none n'ubundi ihita itwumvisha uko dukwiye kubaho muri ibi bihe, ariko no mu bihe bizaza. Igihe cya none uko kidukangurira kumva ijambo rya Nyagasani we ubiba mu mitima yacu,
ijambo rituma tumusanga tumugana uko ari, tugasobanukirwa n'iby'urumamfu. Natangajwe n'uko abigishwa bajya kubaza Yezu Kristo, icyo bamusobanurije cyane ntabwo ari ingano cyangwa imbuto nziza. Baramubwiye ngo dusobanurire umugani w'urumamfu rwo mu murimo. Ntabwo bamubwiye ngo dusobanurire umugani w'imbuto nziza zo mu murimo. Biratangaje. Ni ukuvuga ngo igisoba umuntu cyane, igituma adasobanukirwa cyane ni ikihe? Ni ikibi. Yezu Kristo ubwe rero atubwira ko ikibi kitava ku Mana, ko ikibi kiva kuri Sekibi no kugukoresha nabi ubwigenge bwacu. Yarabisobanuye kandi atubwira uko Imana ibigenza, uko itegereza, uko itwihanganira, kuko Zaburi ya none yatubwiraga ngo Uhoraho ni umunyampuhwe n'umunyembabazi. Nuko Imana iteye muri kamere yayo. Imana rero ivaho icyiza gusa, nyiri neza gusa, kuko ariyo kamere yayo. Ntabwo itangazwa nuko hariho ikibi gusa, ahubwo iza guhangana nacyo, ikarwana nacyo muri twebwe, igashaka kukirandura muri twebwe, ariko harimo no gutegereza cyane. Niyo mpamvu mu kuzirikana kwacu uyu munsi wa none twakwibaza icyo kibi kiri muri twebwe, icyo kibi kiri mu duturanye, mu tubana, icyo kibi kiri mu isi hose, ariko tukanazirikana ku neza cyangwa se ku cyiza Imana yaturemeye, yashyize muri twebwe, maze kigahora gisunika kibyiga icyo kibi twibonamo. Ivanjiri ya none rero iratwumvisha uburyo dukwiye kurangamira iyo Mana ikuza muri twebwe icyo cyiza, tukanayisaba ko ari nacyo kiganza. Yezu Kristo asobanurira abigishwa be yanababwiye ko nyuma y'ibyo byose, nubwo Imana yihangana, ngo ababi bazatoranywa nk'urumamfu bajugunywe mu muriro, ngo kandi uko niko bizagenda mu iherezo ry'isi. Imana tubivuga kenshi, Yezu Kristo ntiyigeze arya indimi ari kuvuga ibyerekeye ikibi, ibyerekeye iherezo ry'isi, ibyerekeye iherezo ryacu. Kuba atarya indimi ni ukuduteguza nk'umubyeyi mwiza, ati nyamuneka nugenza utya uzabaho neza wa mwana wanjye we. Mwana wanjye kandi nugenza utya ibi bizakuzanaho ingaruka mbi. Imana yacu iraduteguza, Imana yacu iratubwira kandi ikadusaba gushishoza. Ari naho nsoreza ukuzirikana kwacu. Hasigaye iminsi mike tugahimbaza Mutagatifu Inyasi wa Ruwayora washinze umuryango w'Abayezuwiti. Bamuvuga nk'umusaserdoti wamenye gushishoza nubwo yari yatangiye nabi cyane. Gushishoza ni ikintu gikomeye kugira ngo tumenye ikibi n'icyiza, kuko nabyo nicyo kibi gishobora kwiyoberanya. Kuko hari abakunda kuvuga ngo Sekibi ni mubi cyane, ni mubi rwose, c'est la raison par excellence. Ntashobora kuza nyine ngo atwiyereke nk'uko ari ko aza yambaye uruhu rwiza, yavugaga ngo inkota ngo ayifite inyuma, ngo ariko ngo akaba agiye kuyigusogota imbere hameze neza, ariko ayitwaye inyuma ye. Kuko rero ari ikibi kidashobora kukigaragariza gutyo. Dusabwa gushishoza kugira ngo tumenye gutandukanya ikibi n'icyiza. Uwo Mutagatifu Inyasi wa Ruwayora afite ukuntu avuga intera zo gushishoza. Tubivuga kenshi ngo niba hari ikintu kibi kibaho ku muntu, ni ukudafutukirwa, ni ukumva yigizemo confusion, ni ukumva atari kubasha kuvangura ibintu nyine byabaye igikoma byose. Nyagasani Yezu Kristo aratwumvisha uburyo ari ngombwa gutandukanya ikibi n'icyiza, kandi kugira ngo tubitandukanye neza nuko tumurangamira uko Abayisiraheli n'ubundi babigenza, nk'uko Abayahudi babigenza, tukarambangamira iryo kuzo rye, ndetse iki gitambo cy'Ukarisitiya kikadufasha gutera iyo ntambwe kurushaho.
icyo gihe turamugana kandi tukagenda noneho tutifitemo confusion, tutifitemo kuvangirwa, kuko Nyagasani ashaka ko tumuhitamo nk'uko ari. Iyo neza izatsinda nta kabuza, turabyizeye. Ineza niyo izatsinda, icyiza nicyo kizatsinda, maze tubane n'Imana ubuziraherezo. Twatangiye turirimba ngo mu gitondo uko mbyutse nzajya nkwiyambaza ngusingize Mana yanjye. Nguwo umugambi ukomeye utuma no muri uyu munsi tuza guhura n'iyo Mana, maze tukagira tuti ndabibona iyi nzira siyo, ndabibona iyi nzira niyo ikwiye, kandi nakubajije Mana yanjye kuva mu gitondo nk'uko n'ubundi n'umuryango wa Isiraheli wabigenje. Nyagasani Yezu Kristo dukoranyije buri wese ngo mbere y'ihema rye, mbere y'uwo mutima we, muri urwo rugo rwacu aduhe izo mbaraga zo gukomeza kumuhitamo nk'uko ari. Icyaha rero kuko icyo ari cyo cyose kigiramo igihano, dusabe Nyagasani kugira ngo tuvaruke icyo cyaha, maze tumenye neza ko twaremewe kwishimira muri Nyagasani ubuziraherezo. Ngubwo ubutumwa bubiri bukomeye bw'uyu munsi, ni uko ubu ngubu ibintu bimeze n'uko bizamera ejo ahazaza, ngo ntibirangirira ku rupfu, ahubwo hazaza n'uwo munsi w'urubanza, kandi urwo rubanza ruba ubu ngubu, ntabwo ruzaba icyo gihe kindi, kuko dusa naho gucirwa urwo rubanza bigirwa no guhitamo kwacu. Mbega ukuntu Imana yahisemo kutwizera kugeza aho ngaho, kwizera ubwigenge bwacu. Nituyihitemo rero, maze twicire urubanza rwiza. Niko Abanyarwanda n'ubundi bavuga ngo yiciriye urubanza rwiza agenza kuriya. Nyagasani Yezu nabane namwe.